banyakubahwa bayobozi bakuru mu nzego z'igihugu, banyakubahwa muhagarariye ibihugu n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda, bayobozi mwese muri hano, banyacyubahiro, bavandimwe muteraniye hano, banyarwanda, banyarwandakazi, nagira ngo mbashimire mwese ko twahuriye hano muri iki gikorwa cyo gusoza icyumweru cy'icyunamo, kandi tuzirikana ko gahunda y'iminsi 100 yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ikomeza. Twaje kwifatanya n'abafite ababo bashyinguye muri uru rwibutso. Nk'uko byasobanuwe, uru rwibutso rwa Rebero rushyinguwemo imibiri y'abantu barenga 14,000 bakaba barishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu bice binyuranye by'umujyi wa Kigali. By'umwihariko ariko, nk'uko bisanzwe biba buri mwaka, twateraniye hano kugira ngo twibuke kandi twunamire abanyapolitike bakundaga u Rwanda n'abanyarwanda bazize kurwanya umugambi wa Jenoside wo gutsemba Abatutsi. Turabunamira kandi tuzahora tubibuka. Turabwira kandi abo mu miryango yabo tuti mukomere. Kwibuka abanyapolitike barwanyije umugambi wa Jenoside bakicwa kubera iyo mpamvu ni igikorwa cy'ingenzi mu bikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Nk'uko byagaragajwe n'impuguke n'ubushakashatsi ku mateka ya Jenoside, ndetse no mu kiganiro tumaze guhabwa n'umunyabanga nshingwabikorwa wa CNLG, Jenoside ntabwo ishobora gukorwa idashyigikiwe n'ubuyobozi. Jenoside yakorewe Abatutsi nayo yarateguwe kandi yashobotse kubera ubuyobozi bubi bwakoresheje amashyaka ya politike, bwakoresheje ingufu zose za leta n'izindi nzego z'imiyoborere y'igihugu. Abo twibuka uyu munsi ntabwo ari amazina mureba hariya gusa, n'abantu abari muri iki gihugu. Iyo tubonye ari amazina, tubona inshuti, tubona abavandimwe, tubona ababyeyi, tubona bene wacu, tubona abo twaganiraga, abo twajyaga impaka. N'abantu rero bagize ubutwari bwo kwitandukanya n'ubwo buyobozi bubi, bakanga gutatira ubunyarwanda, kandi bakabikora batayobewe ko byagombaga kubaviramo kwicwa. Bahigwaga batazira ubwoko bwabo, ahubwo kubera ko barwanyaga urwango, ivangura, amacakubiri, ingengabitekerezo ya Jenoside. Ariko hari n'abazize byombi, ko bari abanyapolitike nziza ariko bakaba n'Abatutsi. Abishwe bazira kugerageza kurokora Abatutsi no kwamagana ingengabitekerezo ya Jenoside tubasanga no mu bindi byiciro by'abanyarwanda, abakuru n'abato, abakire n'abakene. Abo bose bakaba bararanzwe n'ibikorwa by'ubwitange kugeza aho bemera guhara ubuzima bwabo
kugira ngo bakize abatutsi bahigwaga. Abo bose uyu munsi nabo turi hano kugira ngo tubibuke kandi tubashimire. Banyakubahwa bavandimwe muteraniye hano, ntabwo leta y'u Rwanda yigeze ihakana ko hari abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bishwe muri jenoside batazira ubwoko bwabo, ahubwo bazira ibitekerezo byabo bya politiki n'ibikorwa byabo byiza byatumye leta yakoraga jenoside ibafata nk'abagambanyi cyangwa abafatanyacyaha kuwo bitaga umwanzi, ni ukuvuga umututsi iyo ava akagera. Twumvise umuyobozi wa CNLG ukuntu yadusobanuriye twibutsa amateka y'icyo gihe, wagira ngo yari ahari ndetse ayarusha benshi bari bahari, muri abo narimo. Nagira ngo nibutse ikintu kimwe gusa muri byinshi umuntu ashobora kwibutsa, kugira ngo nshyigikire kandi mbereke ko ibyo avuga atari ibyo ahimba. Muri Butare ku itariki ya 26 ukwezi kwa 4, kwica abatutsi byari birimbanije ndetse abicwaga batangiye kuba bake. Hari hatangiwe no kwicwa abahutu. Ni nayo mpamvu wari perezida yandikiye ministre w'intebe aramubwira ati nkuko twabivuganye mu gitondo, ndagira ngo nkubwire rwose ko abantu batangiye kwikiza abo ngo bitaga jena, ngo babatambamira, ngo ndetse ngo naguhaye na liste y'abagize umuryango wanjye, ngo nimugira uwo mukoraho ngo ibi ndabivamo, ngo narambuye gukorera indashima. Ibyo bikaba bivuga nyine kubumva ikinyarwanda ko abantu bari batangiye nabo gusubiranamo. Ni naho yarangizaga iyo barahwa avuga ngo nibikomeza ngo n'abahutu ngo baramarana, ngo ari byo umwanzi ashaka, ngo kandi amateka azabitubaza. Iyo niba roho iri mu mateka no mu bitabo byanditswe. Nkuko nabivugaga rero, ntabwo abakoze jenoside n'abayoboye ubwabo bakwemerera ko bakoze jenoside, hanyuma ngo abandi banavutse nyuma yayo ngo bahakane ngo ntiyabaye. Minisitiri w'Intebe Kambanda yarayiyemereye, n'abandi ba Mugesera n'abayoboke ba CDR nta gihe batavugiraga ku mugaragaro ko bazatsembatsemba, ariko ubu ukabona umuntu aratinyutse ngo ibyo ntibyabaye. Ubwo umuntu yakwibaza icyo bishatse kuvuga. Ku rwego rw'igihugu, kugira ngo leta y'ubumwe yerekane kwishimira abitanze nubwo batari bakurikiranwe kubera ubwoko bwabo, ariko bakitanga bakamagana jenoside n'ingengabitekerezo yayo, hashyizweho uru rwibutso. Ni urwibutso rwihariye, ariko ni urwibutso kuko hashyinguwemo n'abandi bose nk'uko mubyibuka batoraguwe mu mujyi wa Kigali
hari igihe hatanzwe itangazo abashoferi bose bo muri Mirintrape ngo bajye gutwara imirambo yari iri muri Kigali bayijyana mu bitaro bya CHK. Muri 1995 niho iyo mirambo yataburuwe hari inyuma ya CHK izanwa hano. Abari bahari murabyibuka. Iyi mibiri rero iri hano y'abatutsi baguye muri Kigali muri iyo minsi ya mbere, ndetse n'abanyapolitike bari kumwe, hari iyashoboye kumenyekana, hari n'iyindi itarashoboye kumenyekana, hari n'indi n'abandi banyapolitike batamenyekanye aho bajugunywe benshi cyane. Nta wavuga amazina kugira ngo atagira abo yibagirwa cyangwa se atagira, nari ngiye kuvuga atera ishyari, kubera ko kutabona uwawe birababaza. Hashyizweho kandi uyu muhango ngarukamwaka wo ku rwego rw'igihugu ukorwa na leta kuva muri 1995 kugira ngo ku rwego rw'igihugu abazize ibitekerezo byabo no kurwanya jenoside ku buryo bw'umwihariko tubunamire kandi tubahe icyubahiro bakwiye. Banyarwanda bavandimwe, ntabwo rero u Rwanda dukwiye cyangwa dukeneye amahanga cyangwa undi uwo ari we wese kutubwiriza kwibuka bishwe muri jenoside bazira kurwanya umugambi wa jenoside cyangwa kugerageza kurokora abatutsi. Ntabwo bikenewe rwose ko hagira ugerageza kuduha amasomo y'uko tugomba kwibuka abanyapolitike b'intwari bitangiye ubumwe bw'Abanyarwanda n'abandi bishwe kubera ko barwanyaga umugambi wa jenoside cyangwa bageragezaga gukiza abatutsi. Ntawe urusha Abanyarwanda kumenya izo ntwari n'ibigwi byazo. Ni kimwe n'imvugo bamwe bakomeza gukuririza bavuga ko iyo tuvuze jenoside yakorewe abatutsi ngo hari abishwe muri jenoside tuba dushyize ku ruhande. Mu by'ukuri uretse kwirengagiza ku mpamvu zabo bwite, nta uyobewe ko jenoside ari ukuvuga umugambi wo kurimbura abantu bahuriye ku bwoko, ubwenegihugu, ibara ry'uruhu cyangwa idini. Jenoside rero yakorewe abatutsi ni jenoside yabarobanuraga kubera ubwoko bwabo, kubera ko n'abishwe kubera ko barwanyaga iyo ngengabitekerezo ntabwo baziraga ubwoko bwabo, baziraga ibyo bitekerezo. Ibyo rero nta mpaka byari bikwiye gukurura. Nubwo uwo mugambi wa jenoside wari ugamije kurimbura abatutsi, abanyapolitike n'abandi bishwe kubera kurwanya jenoside cyangwa gukiza abatutsi turabibuka rwose, ariko ntabwo bihindura inyito ya jenoside yakorewe abatutsi, kuko abo banyapolitike batishwe bazizwa ubwoko bwabo. Hari ibimenyetso kandi amateka arabyerekana. Muri jenoside abatutsi bose bari bibasiwe kubera ubwoko bwabo.
kubera uko bavutse, bitandukanye n'abanyapolitike bishwe bazizwa kurwanya umugambi wa jenoside cyangwa se abishwe bazizwa kugerageza kurokora abatutsi. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Muri 1994 uretse abatutsi nta bandi bantu bigeze bibasirwa mu mugambi wa jenoside wo kubarimbura. Abashaka kubivuga ukundi rero bagoragoza inyito zitandukanye, ni ibibazo cyangwa impamvu zabo bwite zitagize aho zihuriye n'ukuri kw'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi. Banyakubahwa bavandimwe, ariko nibwirire cyane cyane urubyiruko, igihugu cyacu ni kimwe mu bihugu bigize umuryango mpuzamahanga, tugengwa n'amahame n'amategeko amwe, ariko ntitwibagirwa ko ibihugu kubera inyungu zabyo byatumye uwo muryango mpuzamahanga utererana u Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi. Aha naho duhora tubisubiramo, ariko nagira ngo mbaho urugero rumwe abantu badakunda kwibuka. Nk'uko umuyobozi wa Seneje yabivuze, nyuma ya masezerano ya Arusha hagombaga kujyaho guverinoma ihuriweho n'imitwe ya politike yose na FPR irimo. Iyo guverinoma y'ubumwe niyo twari dutezeho agakiza. Abantu bizeraga ko nijyaho ubwicanyi, irondakoko n'irondakarere bizaba birangiye, ariko ingufu mbi zatindije kwijyaho bigezaho naho amahanga arambirwa. Habaye ibiganiro byinshi, ndetse bamwe no mu nshuti z'u Rwanda bagerageza kudufasha. Nagira ngo nibutse hano Perezida wa Tanzania mu matariki ya za 15, 18 mu kwezi kwa gatatu 1994 yohereje Ministre w'ububanyi n'amahanga abwira Habyarimana ati rwose natwe twarambiwe, muradukoze isoni, amasezerano yasinyiwe iwacu nadashyirwa mu bikorwa nitwe tuzaba dukorejejwe isoni. Ku itariki ya 18 wari kuba Ministre w'intebe Twagiramungu yatangaje amazina y'abagize abazajya muri guverinoma ihuriweho n'imitwe yose, cyo bitaga guverinoma yaguye, asezeranya ko izarahira ku itariki ya 25. Bwarakeye bwaho wari Ministre w'intebe Agatha nawe atanga liste y'abadepite bazarahira. Hashize iminsi 2 Perezida Habyarimana ahamagara Twagiramungu ati bariya abantu ntabwo twabumvikanyeho, ugomba gushyiramo no mu badepite hagomba kujyamo CDR. Bababwiye CDR icyo ari cyo. Abamaze iminsi bumva bibutswa ibyo CDR yavugaga, babonye ibyo akavido barayagwiza yavugaga ati ntidushobora kujya muri iriya guverinoma. Ndetse bari banze no gushyira umukono ku masezerano ya Arusha ku cyitwaga protocole ya ethique, amasezerano yuko abantu bagombaga kwitwara muri politike, bari baranze. Ariko kubera ko igisubizo cyari kibonetse ngo guverinoma ijyeho,
Habyarimana ati mugomba gushyiramo sederi. Abantu barumirwa. Sederi se kwitashaka kujyamo irajyamo gute? Birumvikana ko ku itariki ya 25 guverinoma itarahiye. Ariko igitangaza ngira ngo na nababwire abanyarwanda, hagati aho abari babahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda bose na nonce apostolique arimo na conference episcopale ya gatolika bakoze itangazo bashyigikira ko sederi ishyirwa muri guverinoma kwibona umwanya. Ni naho General Dallaire avuga ati kwari uguhamba Arusha. Ntabwo byahagarariye aho. Ku itariki ya 5 kwezi kwa 4 bugacya ari ku itariki ya 6 kwezi kwa 4 bugacya ari ku itariki ya 7 kwezi kwa 4. Ku itariki ya 5 muri Loni akanama k'umutekano karateranye ku itariki ya 5 harimo n'uwari uhagarariye u Rwanda twese tuzi wari umusederi, nako gafata umwanzuro nimero 909 gasaba ku Rwanda ngo mu Rwanda impande zombi nizitumvikana ingabo zihagarariye Loni ngo zizava mu Rwanda, ngo tubahaye amezi niba nibuka neza ubanza ari amezi 6. Aho naho niho abanyarwanda cyane cyane abanyapolitiki bwari ubutumwa, yari message kw'amahanga dutereranye. Nabonaga ejo bundi ku itariki ya 11 abantu ku Kicukiro bamagana ukuntu ababirigi babasize kureto. Suri ya munsi ni kuri iyo tariki ya 5 niho amahanga yatereranye u Rwanda, aho hari asaba abantu ngo nibumvikane na sederi ngo bajye muri guverinoma imwe, ngo nibatabikora ngo bazabareka ngo ingabo z'amahanga zigendere. Nangira ngo ibyo bintu banyakubahwa tubizirikane. Igihugu cyacu rero nubwo turi kimwe mu magize umuryango mpuzamahanga, tugomba kumenya amateka yacu, tukamenya aho twavuye n'icyerekezo twiyemeje kuganamo, kuko tuzi neza icyo dushaka. Niyo mpamvu twiyemeje kuba mu bagize umuryango mpuzamahanga, duharanira kugira akamaro, dutanga umusanzu wacu. Ariko hari ibihugu byicaye nyine muri Loni muri 94 bikanga ko u Rwanda rutabarwa, bigatambamira nuko havugwa ko hari gukorwa jenoside. Nta mwanya rero bikwiye kugira wo guhindura amateka yacu cyangwa urugendo rwacu rwo kwibohora no kubaka u Rwanda twifuza. Hejuru y'ibyo hari abatambamiye nyine ko jenoside yemerwa muri Loni, bituma tudatabarwa ngo abantu bave mu maboko y'abicanyi. Ariko uyu munsi abantu bakaba batatinya kugoreka amateka nyayo ya jenoside yakorewe Abatutsi, bayigerekaho andi mazina adafite ishingiro, bakanirengagiza inshingano
yo kugeza mu butabera bayigizemo uruhare bahungiye ku butaka bwabo. Gutambamira kwemeza ko muri 1994 yari jenoside irimo gukorwa ubwabyo ni ikibazo, ariko kubona inyuma y'imyaka 27 iyo jenoside bangaga kwemera, noneho bagaragaza kwishakira urwunge rw'amazina, mu by'ukuri n'ukongera ibibazo ku byo bateje, kandi bitiza umurindi ihakana n'ipfobya bya jenoside yakorewe Abatutsi. Ku ruhande rwacu nk'Abanyarwanda icyo twavuga nuko ntarirarenga, nubwo ibyo bihugu bitakoze ibyo byagombaga gukora muri 1994, igikwiye nuko byareka gutsimbarara bikemera amakosa byakoze yo gutererana u Rwanda, maze tugafatanya kubaka ejo hazaza. Twaboneraho gushima umuryango mpuzamahanga kuba warashyizeho kandi bubahiriza umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana jenoside yakorewe Abatutsi. Ni intambwe nziza yatewe hashingiwe ku mateka y'ukuri. Twakwibutsa kandi ko muri 2014 umuryango w'abibumbye wafashe umwanzuro usaba amahanga kwamagana icyaha cyihakana n'ipfobya rya jenoside yakorewe Abatutsi no kugeza imbere y'ubutabera abakekwaho uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi bahungiye mu bihugu by'amahanga, harimo n'abayobozi n'abagize umutwe w'iterabwoba wa FDLR bagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi. Muri uyu mwanya tukaba twashima ibihugu bikurikirana abakekwaho uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi ku bufatanye n'u Rwanda, bigacira imanza abayigizemo uruhare cyangwa bikabohereza mu Rwanda. Turashima n'ubushake butangiye kugaragara ku bihugu bimwe bwo gusuzuma uruhare rwabo muri jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse n'ibyashyizeho amategeko ahana ipfobya n'ihakana rya jenoside yakorewe Abatutsi nk'uko byasabwe n'inama y'umuryango w'abibumbye ishinzwe amahoro ku isi muri 2014. Ibi byari bikwiye kubera urugero bya bihugu bishishikajwe no gushakira andi mazina jenoside yakorewe Abatutsi, bikareka gutiza umurindi hakana n'ipfobya bya jenoside yakorewe Abatutsi nk'uko byagaragaye muri iki gihe twibuka ku nshuro ya 27 jenoside yakorewe Abatutsi. Banyakubahwa, bavandimwe, Banyarwanda, Banyarwandakazi, ubwo twatangiraga iki cyumweru cy'icyunamo, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yibukije ko kongera kubaho nk'igihugu tubikesha Abanyarwanda benshi bashatse kubaka u Rwanda rwiza rubabereye, bakanga kuba ibikoresho by'abayobozi babi. Abanyarwanda dufite imbaraga twubatse kandi dukomeza kubaka zo kurinda ibyo twagezeho. Abashaka kuturangaza no kudutesha umurongo bazakomeza kunanirwa. Nk'uko bisanzwe, Abanyarwanda dukomeze kubanira neza ibihugu byose, ariko ntawe tugomba kwemerera ko atesha agaciro amateka n'amahitamo yacu ngo dusubize inyuma. Mu gusoza, ndasaba ko dukomeza umurage w'abanyapolitike beza twibuka uyu munsi, duharanira ko jenoside itazongera kubaho, twamagana abahakana n'abapfobya jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'ababatiza umurindi.
ibi nibyo bizakomeza guha igisobanuro gifatika intego twihaye yo kwibuka twiyubaka. Murakoze mwese, mukomere.